Hemen gireceğim. Urebye ku isambu n'urugo bya Habimana hari isoko ryagutse cyane ry'abarenga miliyoni 6 muri Afurika bakeneye amashanyarazi aturuka ku ngufu zisubiramo. Akaza neza mu rugo rwacu. Ntabwo nabasobanuriye, reka mbahe nabasobanuriyeho. Aha ngaha ni sisiteme ya B-Box idufasha kuba twamenya ibigendanye n'umuriro, ibigendanye na gaze, ibigendanye na interineti, tukabasha kubigura, tubiguriye igihe, ndetse n'iyo tutabashije gusobanukirwa, dushobora kuba twabahamagara nabwo bakaba babidusobanurira. Ikindi rero iyo tubashije gusobanukirwa, dushobora no kuba twabakomunika kugira ngo babashe kudusobanurira. Dufite kandi aha ngaha uburyo dushobora kurebamo amafaranga dufite kuri konti yacu, dushobora no kureba iminsi dusigaranye ndetse n'igihe bizarangirira. Dukomeje hano muri saro, uyu ni umukobwa wanjye. Akunda cyane kureba amashene ariho amatente. Kera ntabwo twajyaga televiziyo, ukuntu ubuzima bwabo ni bubi, babishye, bahoraga bigunze, ariko uyu munsi bahora bishimye kuko ari amatente. Ndabikunda iyo mbona I'm going to go to the house. Nuko idufasha kubasha kuba twagura gaze bitewe n'iyo dukeneye. Iradufasha cyane muno rugo. Kera twajya dukoresha inkwi, umwotsi ukica umugore wanjye, twese muri rugo umwotsi ukatumera nabi, ariko tunejejwe n'uko dufite iyi smart meter, tukaba tumeze neza, ubuzima bwarahindutse. Twebwe ntabwo imyanda tujya tuyimena, ahubwo turayikusanya tukayishyiramo aha ngaha, hanyuma tukayizanamo hano, tukayisukamo. Iyo imaze rero kubora, niyo iduha iyi gaze. Ntabwo ari ibyo gusa, kubera ko imyanda tuba twashyizemo hano tuyibyaza umusaruro nanone, igahindukamo ifumbire tujyana mu karima kacu k'igikoni. Iyo fumbire rero niyo tugenda tugafumbiza imboga zacu mubona hano. Uyu ni umuhungu wanjye, aba arimo gusubira amasomo ye akoresha interineti. This is going to be more yins. Iyi nzu ifite interineti ya 4G. Iyi mubona ni router, niyo iduha iyo interineti. Ntabwo nshaka umuhungu wanjye abyumva kuko yaza kuyikoresha nabi, kandi ntabwo nshaka ko macho uno munsi ari kunshika.